njye nayikunze ndaza kumuha udutima niko bimeze ndaguha udutima merci enda niba wumva koko umugore wawe hari n'abagore babikora cyangwa se uwo mugabo wawe niba wumva utabasha kuguma hamwe ngabari umugabo wawe gusa cyangwa n'umugore wawe wenyine reka gushaka ube mu nzu yawe abo bagore ujye bajyamo ariko nta uri kurisha umutima uri kumuta mu rugo ukagenda shiri ngiye mu nama agiye kwande agiye kwa fiye mu majyaruguru shiri ngiye mu nama rero ndi mu nama n'abashoramari yasohokanye na Debora mukanya telefone irahamagaye nijoro arasoza agiye kwitabira hanze shiri ngiye kwitaba ngo bosi ngo hari raporo ntamuhaye kwa nini arimo aritaba anje amubwira ati natwise ari kwitaba butode ba ese birakwiye ko abantu bakundana bashobora gusangizanya umutungo wabo batarashaka muraho mbese muraho masimba bere Rwanda muraho mwese dusangiye isoko isane duhuza abanyarwanda mbese muraho wow ubu ndatuje mfite umutuzo utunyoni twinshi turaririmba utubuto tweze turi gutama utubuto twatwe turi gushoka uyu mutuzo bibye ubutware ingingo ngirango tuganire huno munsi urabona hari igihe abantu bakundana ibintu by'amafaranga n'urukundo ntago tujya tubigarukaho cyane ariko abahanga mu bintu bijyanye n'imibanire bagaragaza ko burya kunoza cyangwa se gusasa inzobe ku kintu kijyanye n'ubucungamutungo cyangwa se ubucungamari cyangwa se amafaranga muri rusange ku bintu bya relationship ari ikintu cy'ingenzi nacyo burya ngo kino uruhare rukomeye mu kunoza umubano ibyo bintu hari ikintu bizeho tugafata wenda aya naya ku ijana nayo kwikemura utubazo twawe cyangwa se ugafasha famiye wenda tukavuga ati aya yandi kadufungure konti tuyajye tuyashyiraho twizigamire ahazaza dukore saving. Hello good people, hello Fiete, how are you? So fine. Ufite style nziza ku mutwe. Hey what kind of this style? Iyi style ni imvange y'inyarwanda ni gakondo na ni iyi style ni traditionnelle na moderne. Wow. Nta bintu birenze birimo ariko ndabona ari style nziza pe. Okay. Urampijana wala. Sure. Urampijana kweri. Mhm. Meze neza se. Ni fresh. Ni meza. Umeze meza. Meze neza cyane. Wow. Sha umusatsi wawe wawukoreye utuntu twiza for sure. Uteza amasunzu. Wow. Banza duhe kapera ntoya ku gisigo byibuze umukara gumwe. Batagira ngo ibyo ni ibintu wapfuye gukora gusa. Ndagira ngo mbanze mbibutse ko Fiete ni umusizi arasiga burya hari channel tujya tubabwira mujye umukore subscribe aho munsi muraza kuyibonaho link. Ni umusizi w'umunyarwandakazi umwarubereye u Rwanda. Duhe kapera. Muraho mbese muraho masimba bere Rwanda muraho mwese dusangiye isoko isane duhuza abanyarwanda mbese muraho wow byinshi ku bisigo byawe bashobora kubisanga kuri YouTube channel yawe ngira ngo turaza gushyiraho link hasi ku buryo abantu bashobora kwita bayikurikirana twagarutse rero mu kiganiro cyacu Ruganze TV show ni ikiganiro tugenda tuganira byinshi bijyanye n'urukundo urukundo burya ntago rujya rusigana ngira ngo no mu bisigo byawe ngira ngo hari ibisigo bijye bitandukanye by'urukundo ufite gahunda z'urukundo rero n'ubundi nk'ibisanzwe kuri M250 TV zigaruka mu kiganiro cyacu Ruganze TV show cyane ko tunagaruka ku bintu bijyanye n'imibereho yindi ubuzima bwo mu mutwe ubundi ibintu bikarushaho kugenda neza cyane twagarutse rero ni cya kiganiro tuza tuganira dusasa inzobe twungurana ibitekerezo twisanzuye abantu bacu n'icyo wababwira Fiete mbere yuko dutangira n'ingingo y'uno munsi abantu bacu ikintu nababwira kambatemo gato kubyerekeye urukundo Ngiye mu nganzo ubu ndatuje mfite umutuzo utunyoni twinshi turaririmba utubuto tweze turi gutama utubuto twatwe turi gushoka uyu mutuzo bibye ubutware
Uri mu nganzo. Ubu ndatuje mfite umutuzo tunyoni twinshi turaririmba tubuto tweze turi gutama. Ubu ndatuje mfite umutuzo tubuto twose turi mu turi gutama. Ubu ndatuje mfite umutuzo tunyoni twinshi turaririmba tubuto tweze turi gutama. Eh, ubu ndatuje mfite umutuzo tunyoni twinshi turaririmba tubuto tweze turi gutama dutobe twatwo turi gushoka mbese y'umutuzo tuvibye ubutware. Wow. Urakaze. Okay, good people, reka twinikize cyane twinjire mu kiganiro cyacu Ruganze TV show ni bya bindi bisanzwe n'ubundi tugenda tuganira. Fiete rero hano mfite ingingo. Uti ni iyihe? Uti ni iyihe rero? Ingingo nyirango tuganireho uno munsi. Urabona hari igihe abantu bakundana ibintu by'amafaranga n'urukundo ntago tujya tubigarukaho cyane. Ariko abahanga mu bintu bijyanye n'imibanire bagaragaza ko burya kunoza cyangwa se gusasa inzobe ku kintu kijyanye n'ubucunga mutungo cyangwa se ubucungamari cyangwa se amafaranga muri rusange ku bintu bya relationship ari ikintu cy'ingenzi nacyo burya ngo gikina uruhare rukomeye mu kunoza umubano. Yeah. Ibyo bintu hari ikintu bizeho ikintu cyerekeranye n'amafaranga muri relationship. Faranga gucunga umutungo abakundana cyangwa se baba babana baba batarabana urumva atari ingingo yibanze cyane kuvugaho mu bintu bijyanye nyine no na Ruganze n'ingingo tugenda tugarukaho kugira ngo urukundo Ruganze nyine nkuko tugenda tubivuga. Okay, ni ngombwa cyane ko abakundana baba batarabana cyangwa se abashakanye mu byo baganiraho cyangwa se bagomba gufatiraho ibyemezo na gahunda yo y'umutungo cyangwa se kucungana no kuhuza nabyo bigomba kuziramo. Okay. Niba mfite umukunzi mfite akazi nafite akazi of course yego tugomba kumenya ngo se niba koko urukundo rwacu rufite intego tuvuga ngo iyi niyo nzira twemeje kunyuramo idasubira inyuma kujya twebwe tujya kubirwanira kugira ngo itazatuyobye. Yego. Tugomba kumenya ngo mpembwa ya mafaranga nawe uhembwaye mu mafaranga mpembwa nawe uhembwa tugafata wenda aya n'aya ku ijana nayo kwikemura utubazo twawe cyangwa se ugafasha famiye nenda tukavuga ati aya yandi kadufungure konti tuyajye tuyashyiraho twizigamire ahazaza dukore saving cyangwa mukavuga ati nubwo yano tuyakoreye saving reka n'andi mafaranga umuntu agenda abona ku ruhande cyangwa se nayo ngo twashyizeho ko umuntu azajya akoresha icyo ashaka noneho buri wese afungure konti ye ku giti cye kugira ngo nawe ayo amafaranga ashaka agende ayizigama kuburyo yakoresha icyo ashaka ataje kukugisha inama kuko iyo konti ntabwo mwihuriyeho. Yego. Donc hakabamo kwisanzura ku giti cyawe nanjye nkisanzura cyangwa se undi wari wese akisanzura ariko nanone mugahuza mukagira uburyo mushobora kuzigama nka couple of course ibintu bikarushaho kugenda neza. Okay. Ni muri iyo sante ngira ngo muri uko kwisanzura mbere yuko mugira mufata umwanzuro wo gukora wo gusavinga nka couple ubu ugomba kubanza kureba kuko hari abantu bakoresha amafaranga cyane cyangwa se gakeya bimwe bita ngo ni ukwigira gutera nyine kutarikura amafaranga bitewe na famiye warerewemo cyangwa se wakuriyemo nkaba nsesagura amafaranga kubera navukiye mu bakire akantu kose mbonye ndakagura cyangwa se uyu ni umukene uzi kwizigama n'utwo ngutwo yemerewe gukoresha icyo ashaka afite ukuntu adutwara. Ibyo ni ibintu mugomba kubanza kurebera hamwe kugira ngo hatagira ubangamira undi. Kugira ngo udasanga muri ya yandi umusigiye iwe ku giti cye usange ni makeya kubera ukuntu akoresha amafaranga cyangwa se n'utubazo yifitiye agomba gukemura. That's good. Dusanga rero biraza kuba ikiganiro kiri buze kubamo na deba sinzi niba turi buze guhuza rimwe na rimwe ariko bivugwa ko cyangwa se hanze aha abantu bavuga ko icyo kintu cy'uko abantu bakundana bashobora guhuza nka konti cyangwa se bakavuga bati reka tutangire twizigamire abenshi ntago babyizera ko bavuga bati ha uriya mutipe arashaka kundya cyangwa se uriya mukobwa arashaka kundya nyine ni amahitamo yabo bombi niba koko mubyemeranyaho ntagahati ubundi icya mbere ni uko bihuza icya mbere ni uko mubihuriyeho nyine cyambere nuko mwese mugusha kuri iyo ngingo gahuza konti byumvikana no ntawe uri guhatirizwa
konte mukayifungura ya ba ya nyumwembi okay mukagenda mushiraho mushiraho guys nimwe muri buze kutopora cyangwa se mukadukigikira muri comment turi mu murongo uvuga ngo kuganira ku kintu kijyanye n'uburyo mukoresha amafaranga uburyo iterambere ryanyu mu bijyanye n'amafaranga icunga mutungo kuyacunga no kuyakoresha ndetse no kwizigamira ejo hazaza uruhare nka couple mushobora kubigiramo mwese fiete Miss Ruganza yarimo atubwira ati mubanze mubiganireho muhuza umurongo mubanze mubyemeranyeho ntago ari umushaka kurya undi ahubwo nambye ya mbere no kubanza mukabyemeranyaho cyane kandi mubaye mutanabyemeranyaho mwakomeza mugakundana kandi mudasevingira hamwe yego aha point ya mbere ngira ngo ngarukeho rero kuri iki kintu wenda turaza kuyubakiraho ibyo ngibyo wari urimo tubwira ikintu bita transparency umucyo cyangwa se gusasa inzobe urumva ku bintu bijyanye n'imicungire ndetse n'imikoreshereze y'amafaranga harahita hazamo ngo ese umugabo wanjye umugore wanjye sheri wanjye dukunda na mukobwa cyangwa umuhungu yinjiza ngahe kugira ngo menye neza ngo ahagaze hana ha ni ikintu gikomeye ni ikintu gikomeye abahanga mu by'imibanire batugaragariza ko ari ikintu cyo kwitaho cyane nk'abakundana mubanze musasa inzobe haze mukuri kose yemenye ngo nimba fiete winjiza yangaye urakora ku kwezi ukinjizaye ukamenya ngo nange muhire ndakora nkinjiza yangaye cyo nicyo kintu cyambere kuko ushobora kuvuga uti okay kamubeshye ko ninjiza 10,000 ku kwezi cyangwa 20,000 ku kwezi ninjiza 100,000 wenda nawe yinjiriza 20,000 tukuri uzanye 20,000 twa 20 wenda 10 uratusaving ngewe nzanye 10 nange nsigaranye 90 urumva aho nta transparency irimo ntago harimo ikintu cyo kuvuga ngo harimo kuri kunyanya no kumenya amafaranga imicungire imigirire donc n'uburyo amafaranga ashobora gukoreshwamo nk'abantu bakundana ese birakwiye ko abantu bakundana bashobora gusangizanya umutungo wabo batarashaka ntago mbizi gusa nyine ni bamwe na bamwe baze kutumwe na bamwe babikora ndateka ko ntago ari benshi bakundana niyo bamara n'imyaka 5 nkeka ko batajya batizerana cyane ku buryo yakubwira nkora ibi foriyo ninjiza ya nyine hari ibyo agenda guhisha tugaruke muri wa murongo wacu wa Ruganza byagakwiye cyangwa tubyihorere nta kintu byamari urukundo ubundi iki igituma mukundana ni iki mbere na undi mufitiye intego ubundi urukundo rwanyu koko mwibwira cyangwa se koko mufite rufitiye intego mufitiye ese urukundo rwanyu ni urwo gusohokana ni urwo kuba uri proud ye mukagendera mu nzira bakababona ni urwo postinga kuri social media bikarangira cyangwa se ni urukundo muvuga ko ejo n'ejo wundi mwarushinga namwe mukagura umuryango ukaba mugari kuko niba koko mubyemeranyaho biri no mu nzira ari ibintu bigaragara ko mugiye nyine gushinga urugo ntago wabeshye umuntu mugiye no kubana ntago wamubeshye ya kandi mushobora no kuba mutari bufatanye mutari busevingire hamwe ugasevinga uko abana n'abagasevinga uko epfa kuba ibikenerwa mu rugo cyangwa se mariage muzayikora neza ibizakenerwa mu rugo nta kintu muzabura kandi nta na konti musangiye ariko wamubwije ukuri akamenya ngo se ari hasi menye uko mufata yake urumva harimo intege harimo intambwe ya mbere harimo intambwe ya mbere kubanza ngo mumenye mufite intego ubundi burukundo rwanyu ese muri kuryoshya ha nimba muri kuryoshya abantu bacu biragoye ko ikintu mwacyumva ico nta nubwo bakuri nta mwanya bakibonera nta nubwo kibareba ntago bakiganira ariko se mufite intego yo kuba ku rukundo rukaganza mukageza kuri revo mwuba ku rugo rwanyu cyangwa se wenda muranabana kuko tuza mu ngune ebyiri hari tuba tuzi ko mu badukurikira harimo ababana harimo n'abatarabana ariko wenda bafite intego zo kubana sibyo kubashakanye bo ntekereza ko wenda urugo rutatera imbere mubana ariko buri wese akurura yishyira ku giti cye mudakorera hamwe nka famiye mukorera hamwe nka famiye koko
nibwo bigenda neza mushaho gutera imbere kuko burumwe wese abazanira urugo ntaga bakurura yishyira agira ibyahisha umufasha we bimwabishyira abibikize mu gasozi nyine ugasanga urugo rw'imakajagari Harabantu ngo baba bafite ingo nyinshi akaba afite nk'urugo ahantu mu majyaruguru yibera I Kigali umugore watazi cyangwa umugabo watazi bafite inka hirya no hina na uwo bashakanye atabizi ibyo bintu birakwiye ibyo ntago bikwiye pe ibyo bintu ntago bikwiye ubundi niba warahisemo umuntu wenda turebe ku bagabo warebye mu bakobwa bose mwari muziranye harabo baterese bigeraho birarangira harabo wanzare n'abakwanze uwo wahisemo mu bandi nabakakwemerera icyo wamukundiye kuki kidahora kimugira uwa mbere mu bandi bose ukirirwa mu mutima wawe no mu byawe bifata cyane wamuhisemo mu bandi kuki adahora ku mwanya wa mbere kubwo kwaba wamuzanye ejo ngo wabonye abandi abo bandi se nago wabarebaga wakabaye witonda ugashaka umuntu nari mutazagutera isoni kandi utazigera ucinyuma utazumva ko nyine wamuhaze akumva ukeneye abandi bantu ku ruhande hasukana mu ijana iyo mitungo ubundi sura y'umuhijana izagenda genda niba wumva koko umugore wawe hari nabagore babikora cyangwa se uwo mugabo wawe niba wumva utabasha kuguma hamwe ngabari umugabo wawe gusa cyangwa ari umugore wawe wenyine reka gushaka ube mu nzu yawe abo bagore ujye bajyamo ariko nta uri kurisha umutima uri kumuta mu rugo ukagenda shiri ngiye mu nama agiye kwande agiye kwa fiye mu majyaruguru Shiri ngiye mu nama rero ndi mu nama n'abashoramari yasohokanye na Debora mu kanya telefoni irahamagaye nijoro arasohotse agiye kwitabira hanze shiri ngiye kwitaba ngo bosi ngo hari raporo ntamuhaye kwa nini arimo aritaba anje amubwira ati natwise ari kwitaba butoni ba guys bakuzi bacu bakuzi ba ruganze byaba byiza umenye gufata umwanzuro ukamesa akamukavuga ngo niba koko iki kintu ngihisemo nzahora ngihitamo kizahora ari cyambere uragikeneye ugihisemo muri icyo gihe kiramfashije ngomba rero kugira ngo mparanire inyungu zacyo buri gihe uko ibihe bizagenda biza kizahora ari cyambere kuri nje kuko nagihisemo mu bindi yisemo mu bindi that's good fiete miss bamwita miss Ruganze akaba arabivuza akaba arikocoye hitamo hisebo hitamo hita urumva icyo ni nayo nambwe ya mbere kugera muri kuri rwa rwego mwumva mwa savinga kujya kuri rwa rwego wumva wamenya umutungo w'umukunzi wawe nuko first of all manze mumenye ngo mufite ihenego nicyo cyambere kibanza ikintu cyakabiri be commitment like be committed ese commitment mufite irahamya ko neza icyo kintu mwakwiyangaje mukajera umutungo wanyu mukawuha umurongo runaka umwe akamenya umutungo wundi mukajyana no ku rwego muhuza ku murenge basezerana ivanga mutungo ku buryo buri wese abafite uburenganzira ku mutungo wundi ariko ugasanga hari abafite imitungo abakunzi babo batazi ibyo ngibyo bifite ingaruka nyinshi hari n'aba bayiziranyeho ariko simenye uko byagenze nkazumva ngi wenda inzu dufite ahantu runaka yayigurishije cyangwa se yanayikodesheje mu buryo ntazi tutabiganireho nk'umugabo wanjye cyangwa se umugore wanjye ugasanga bari mu ihurizo kandi uri mu rugo cyangwa se uri ahandi ari kwibwira ibintu bidahari kuvuga ati umuryango wanjye umeze gutya umeze gutya ntazi ko harimo imunga irimo umunga kandi ariyo bari kumwe ibyo bintu bifite ingaruka ya mbere kutamenya amakuru ajyanye n'umutungo cyangwa se kutavugisha ukuri ku mutungo wawe ku mukunzi wawe cyane cyane iyo mubana hari igihe ushobora guhura n'ibyago ntawumenya aho bwirageze ushobora kwisanga ukoze accident bitunguranye hari imitungo wari ufite ishobora no kukugoboka wenda mu kukuvuza twimagine ko wenda ukoze accident ugatakaza ubwenge bwibutsa ese nimba ufite iyo mitungo ihishe ugakora impanuka ikeneye ko wenda bakuvuza ugakira iyo mitungo yawe izabikumara iki tubwire muri comment uze kutubwira ariko ubundi ntago ari ibintu ku ruhande rwacu nk'abakora ikiganiro Ruganze TV show
tugamije ko urukundo ruvano hamwe rukagira imbaraga rugeraho kuri buri muntu wese cyane cyane abanyarwanda. Ikintu kijyanye no guhishanya amakuru ajyanye n'imitungo ku bantu bakundana cyane cyane abashakanye kandi n'abatarashakana twabivuze. Nimba mufite icyerekezo mushaka kugeraho, nimba mufite intego kugira ngo urwo rukundo rwanyu ruva ahantu hamwe rukure rugera aho rugera, nuko muba committed mu rukundo rwanyu nk'intego murashaka kubana, murashaka kugera aho mugera. So nimba icyo mukigezeho rero mutangire mutekereze ku mutungo wanyu. Winjiza angahe, umukunzi wawe yinjiza angahe, muzabaho gute, murapanga gukora iki, muzacunga umutungo gute? Of course tangira umenye amakuru ajyanye n'umutungo. Birashoboka ko wenda utawugenzura ijana ku ijana, ariko kuyamenya nanone mufite icyo cyerekezo cyo kubaka urugo rwiza, uracyari muri fiance ariko mufite gahunda, muri committed. So I think ni ibintu bishobora kubafasha cyane. Yeah. Nono tukiri kuri ibyo bya guhishanya imitungo imwe n'imwe, usibye no kugira accident wenda ukabatakaza ubwenge bwibutsa, ushobora no kugira urupfu rutunguranye bikarangira. Umugore wawe cyangwa se umugabo wawe ntabizi, ubwo bizaba ibyande? Bizaribwa n'inyoni, biribwe n'imbwa, zibirwaniremo ahantu bizaherera. Usange wenda abantu bari kubihariraho, wenda abantu bazamubwira atari ko iyi nzu ni yawe, abandi babyite byabo, usange birimo akajagari, ntunahari ngo ubisobanure, wenda uranahari ko ntiwibuka, cyangwa se ushobora kuba wenda wagize nk'impanuka ariko ugifite ubwenge ugeze kure. Wenda dufata urugero, n'umugabo aramubwira ati mugore wanjye hari ikintu nari naraguhishe nendaga kukubwira, wenda afite imitungo hanaha nari nabiguhishe, ariko kubera ko mbona ubuzima bwanze ngiye kugucika, reka mbikubwire ko nyine mbabarire. Ahazabyumva pe, avuga ati umugabo wanjye aranakoze byura ko babimbye, ariko azababara inshuro ebyiri. Azababara avuga ati ndamubuze, ubundi kutabimbwira ko agiye gupfa mbere hose kucyatari yarampishe, azamusigira agahinda cyane. Yashwa fiyeti kintu ngira ngo dusorezeho kuri iki kiganiro cyacu cyareberaga hamwe ku bintu bijyanye no kubwizanya ukuri cyangwa se kuganira cyangwa se kumenya amakuru ajyanye n'ubutunzi cyangwa se ajyanye n'imari ku bantu bakundana. Ndagira ngo dusoreze ku kintu kijyanye noneho no gupangira hamwe ibintu, gukora plane, gukora budget ijyanye n'ibintu bizakenera amafaranga nka couple. Mushobora kuba mubana cyangwa se mutarabana, byose birashoboka. Hari ababa batarabana ariko hari ibyo bafashanyamo bitandukanye mu buzima bwabo. Hari ababa babana, of course ho birumvikana gukora ino budget na plan ni ikintu kiba gifasha cyane, kigaragaza uburyo izo mbaraga z'urukundo rwanyu zibafasha kubana muri ubwo buryo bujyanye no gusangira amakuru ajyanye n'amafaranga cyangwa se n'imicungire y'amafaranga. Ikintu kijyanye no gupanga si ikintu cyiza cyane? Ni ikintu cyiza cyane. Nicyo kintu tugira ngo wenda dusorezeho. Nimba kuba uzi umushahara umukunzi wawe afite na wazu wawe, kwicara mukavuga ngo dukeneye ibingibi, dukeneye ibi n'ibi, dukeneye gukora saving nkuko twagiye tubivuga, dufite abana wenda bazajya ku ishuri, buri kintu cyose mukagipangira. Icyo gihe byubaka urukundo, kuko mwaba muvuga ngo wow, umukunzi wanjye aranyumva, undi nawe ati umukunzi wanjye aranyumva, turahuza dukora plan, rwa rukundo ruraganza cyane. Kuko niba famiye ihuriza hamwe nyine turere kubashakanye muri siya saving bakora, barateganya ati ni Imana niduha umugisha tuzagira urubyaro, abana bacu bagomba kubaho neza mu mafaranga dufite, reka tugende tubasevingira bazabona amafaranga y'ishuri, bimwe mu bintu bagenda bakenera. Usange ni ibintu byiza, ariko nyine hajemo guhishanya, kutabwizanya ukuri, kudafatanya nk'uko bibikwiye, usanga nyine bisa nabi. Guys, gahunda yacu ni iyi ngiyi, ni ikiganiro Ruganze. Murabizi tugenda tuganira ku ngingo zigiye zitandukanye n'uyu mwari mwiza wazanye style y'abanyarwanda kazi, amasunzu ateye ukwayo. Ndagira ngo mbabwire ikiganiro cyacu Ruganze TV show. Urashaka kujya muri kamera? Turaje tubashyiremo. Guys, turabakunda cyane. Ikiganiro cyacu Ruganze cyo fiyete, ngira ngo
nibisanzwe tuzajya tugenda tukiba. Ya nibisanzwe nakagaruka bamaze kutumenyera. Bakore subscribe kugira ngo ikiganiro nikikabacike ibintu birusheho kugenda neza kandi nimba bakunzi no ino style iri ku mutwe wa Miss Ruganze Fiat please shyiraho udutima muri comment. Shyiraho udutima nge nayikunze ndaza kumuha udutima. Niko bimeze. Ndaguha udutima. Merci. Guys, turabakunda reka ikiganiro cyacu kibakagaruka ndumva naho utafiete. Can you say bye bye? Bye. Bye. Bye.